Je ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe hari igihe umuntu agera ukabona ntari mu bihe byiza pe ugacika intege haba no mu gusenga haba no mu rukundo haba no mu rugo haba n'ahantu hose ukabona birimo birangirika kandi ntabwo byangirikira mu buzima busanzwe gusa no kwa kundi umuntu yasengaga ugasanga yuzuye imbaraga hari igihe kigera ugasanga byaragabanutse ese ubundi bigabanuka gute biterwa n'iki murabona nka kwa kundi abantu wenda muba muri nk'itsinda noneho mukavuga muti igihe iki n'iki tuzahurire ku musozi uyu n'uyu abantu bose ibyara byose burya samata abantu ushobora kubona abantu koko bazamutse umusozi ngo bagiye gusenga ntitumenye ko harimo abantu bajya kwanduza iriya misozi dusengeraho hahantu abantu bagera bagatabarirwa abantu bagera bakaririra imana erega hari umuntu uba wifuza ahantu agenda akaririra imana agasakuza uko abyumva kubera yuko mu rugo wenda naba mu bantu benshi wenda aracumbitse wenda baturanye n'abantu benshi akumva byamubangamira noneho akaruhukira ahantu asenga yisanzuye mbese akumva ko ari kuvugana n'imana uko abishaka akumva ko ari kubwira imana ibiri ku mutima we noneho hahantu uko abantu baharuhukira uko abantu bahatererana amarira ntibayahamanukane uwiteka akayabahorezayo niko hari abantu bibabaza bakagenda bakica wa musozi kugira ngo kwa gutabarwa kujya kuhaba kuzime cyangwa se n'aba banyempano bamwe na bamwe ugasanga ari abantu babazimya abantu impano z'abantu barazizimya kubera ko abantu bakoresha imbaraga harimo abantu bakoresha imbaraga z'umwijima umuntu akaza akagusengera kubera ko dukunda ubuhanuzi akaguhanurira nawe ugatekereza yuko ni umukozi w'imana nyine ibintu nk'ibyo kumbi arimo arazirika ibyawe mu ibanga utabizi cyangwa se akoresha imbaraga z'umwijima ugasanga niba ari n'impano ufite arayizimya ari umuntu uyu munsi muhura afite imbaraga mu gusenga tamugahura yaba we ameze neza neza nk'umuntu wicwe n'izuba ryane izuba rya gucanira neza neza ukumagara ukabura n'imbaraga zo kuvuga ni ikibazo uwiteka ajya tubera amaso twebwe ntabwo twabishobora kuko iyo tuza kuba tubishoboye ibyo twakabimenye mbere y'uko biba ariko kubera kurebera mu mubiri kandi anadukore ku maso turebesha amaso y'umwuka nyaboneka kuko amaso y'umwuka nta marangamutima agira icyo gukubita arakubita kanagahariya icyo gukiza akagikiza ariko amaso y'umubiri akoresha amarangamutima aritiranya yita ibyera byose ko ari amata ntihatari no kumvisha amatwi y'umwuka kuko iyo twumviye mu mubiri igihe icyo ari cyo cyose twumva amacuri ariko iyo uri kumvira mu mwuka warebeye mu mwuka umenya ngo iri jwi ntabwo ari ruturutse ku mana niho handi nyine usanga dutunze n'ubuhanuzi bw'amahuri kubera ikibi tukumvira mu mubiri nyine twagiye hanyuma nyine nasushe n'ubisobanura ariko nashatse kubabwira ukuntu igihe kigera umuntu agacika intege cya gihe rero wacitse intege cyangwa se wabonye muri gahunda zawe hari ibitagenda ngiye kubabwira ibintu bibiri icya mbere ufata amazi ugiye gukaraba ukayacanira mu munyu wo mu nyanja umudarasini n'umushengesha bitatu gusa nta kindi kirenzeho kubera ko buri kimwe cyose nababwiye uko gisobanura ntabwo ari ngombwa ko mbisubiramo muri iyi videwo aya mazi ukayakaraba nijoro ugiye kuryama ukihumanura cyangwa se niba ari na bya bindi bakukorera ibyo bibyuka byabo bakoresha bikaburizwamo mugiye kuryama nijoro hanyuma mu gitondo mugakaraba amazi arimo isukari gusa nta kindi kirenzeho ibi bigakorwa iminsi irindwi ni ukuvuga ngo nijoro niyo mvange noneho na mu gitondo niyo mvange iminsi irindwi nishira intege nke wari ufite arizo ugifite yewe sinzi ko bizaba byarakugendekeye hanyuma rero
no gusenga ukagerageza wenda kusubira muri bya bihe byawe hari igihe kigera umuntu agacika intege noneho akagendera muri za ntege yacitse nawe akabigiramo uruhare urabyuka ukabyanga ubundi kintu iyo ukirambiwe cyangwa ukakivamo iyo myambaro yo itusinziriza atari no mu gihe cyo gusinzira gusenga nibwo buzima usanga satani wageze ku ntego kuko iyo agushije umuntu ni ahandi kwa kundi ufite intege nkeya telefone ihamagara ukabona umwanya wo kuyitaba ukayimaraho isaha n'igice abiri mu gihe gusenga ni amasegonda 37 ariko kandi ku bw'ubuntu bw'Imana Imana iza dusayura mu isaha umwanzi yadushayishijemo izatu tunagira mutubuye tukadukandagiramo ho tukashiduka tuyizamutsemo umwanzi atari ko yabishakaga buryo iyo wamanutse iyo waguye kongera ukahaguruka Imana ikongera ikaguhagurutsa kongera ukakora ibyo wakoraga ntago ari ko umwanzi ababishaka we aba yashakaga kugendera rimwe ukazina hawe hakibagirana ariko Imana siko yo ibikunda igituzamura twanamanutse mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe, like na comment, sharing no kubandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.